Mutesire aba yahumurije umugabo. Eh. Uhumurize bebe. My wife, my sweetie. Ariko subundi nyirize. Hallelujah. Nyirizina. Reba nka kazungu, buriya kazunguzi, buriya ugira ngo kazungu ni umuntu. Yapfuye ahagaze nuko agikanura amaso agenda asekera abantu gusa. Aho kugira ngo umugabo n'umugore bicane bagire ku rwego rwo kwicana. Ibyiza. Bagira gutyo ba separating. Ngusuhuza nkwifuriza amahoro y'Imana. Wa ugarutse kubana natwe, habwa umugisha n'Imana, ukuboko kwiza kw'Imana ni kuboneke kuri wowe. Kuri wowe udukurikiye utameze neza ibihe bitakoroheye, reka nkubwire ngo humura, Uwiteka ni muzima, ashobora byose nta kimunanira. Kandi turagusengera ngo Imana y'amahoro igukingurire imiryango. Pastor na amahoro. Meze neza na amahoro. Ndabona ikirere gisa neza. Mu buryo bumwe cyangwa se ubundi reka tubwire abantu bose abatameze neza abatamerewe neza tubabwire ngo siko buca bucyana yandi tubabwire ngo bihangane Uwiteka bakomeze kandi siko bizahora inzira z'Imana zirenga igihumbi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi turabihanganishe rero abari kure n'abari hafi bose bahabwa umugisha amen Imana ifite PS Imana ifite PS wabonye ko uyu munsi nkoze nambaye ingofero abantu bajya bambwira batari ko pastor ukora relax ryari ibintu nk'ibyo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi pastor ubwo si ubupagane ubuhe ko kwambara ingofero ubwo kwambara ingofero se oya kwambara ingofero si ubupagane pastor Isidore mbaye ahaga y'ubujumbura muzi njya mubona apotre uriya ni umustari wa danje aravuga ate aravuga uriya rero ni umwe uriya ni umwana w'imbere ndani mu cyama cy'i Burundi mbaye haga Isidore ubundi ni pastor cyangwa umukomedi na apotre umbona ari umukomedi kurusha uko ari pastor oya na apotre na apotre ni umukomedi kurusha uko ari pastor oya na apotre tumusuhuze apostle Isidore mbaye haga ibujumbura duhere ku buyobozi bw'igihugu cy'u Burundi hama gushika hasi mu mitumba abo bose banyumba 10 abo bose turabaramukije turagize bwakeye na ntaryo turabifurije umugisha w'Imana mu gihugu cy'u Burundi n'abarundi bose aho bari hose ku isi yose mu bihugu bitandukanye nawe turagize yambu ariko banze yuko umwaposo wacu akorera igitera uravuga kuri aposo Minyoni Minyoni Apotre Minyoni ya teguye igiterane nibyo agitegurana n'itoro ryitwa agitegurana no mu docteur w'umudamu witwa Chantari hamwe n'itoro ryitwa New Creation ibujumbura yego nyuma yaho rero abantu baritegura mu kwitegura ndetse n'abanyarwanda bamwe bagomba gushyigikira amavuta y'intumwa bamwe banyuriyo hasi banyuriyo ubutaka banyura ibutare na Kanyaru abandi banyura Nemba Bugesera Kirundo abandi banyura mu kirere bafata rutemi kirere bayashitseyo rero nyuma bari baranahawe n'icyangombwa cyo kwemererwa igiterane ariko kandi buki igiterane kiba baza kwakira ubutumwa kandi bwanditse inyandiko yanditse ngo igikorane kirahagaze ngo bitewe n'imvo zimwe na zimwe zidasobanutse kuri bamwe ariko ngire ngo kugihugu cy'u Burundi zari zisigutse Minyoni barahiye. Aposo wacu Minyoni babibaye gutyo. Uko byagenze. Yari yagisengeye. Yari yasenze buri. Mbo erga hari ibintu abantu hari ibintu abantu bagira ngo baza babashaka kuvuguruza Imana. Hari ibyo dusengera Imana ikadusubiza. Hari n'igihe dusenga Imana ntisubize. Ahubwo Imana igasubirisha igikorwa ibigomba gukora. Yego. Kwa ngo buriya nticyari cyemewe. Ntago cyari cyemewe. Neza cyane. Aha, urakomeye pastor. Yego turakomeye. Mu Bugesera. Mu Bugesera turagumye. Muragumye. Ari kuranakeye rero. Gira ijambo ubwira abantu batari bashaka. Abatarashaka reka mbifurize kugira urugo rwiza, gushaka ni byiza, ni by'umugisha. Mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kandi iyi bintu biri mu Imana byose birashoboka. Hari abantu bagiye bavuga ngo urashatse ngo ntushatse umudiaspora uzicuza.
ubu ntago uricuza nicuza ibyo ntaho bihuriye urugo rwo ko rumeze neza umudiaspora se umudiaspora w'icyarusha umunyarwanda nabo n'abanyarwanda nuko bitwe ngo bari mu bindi bihugu ariko se umudiaspora kuba yabafite inkire mu bwene igihugu kuba afite ubwene igihugu bwa Amerika cyangwa ubwene igihugu bwa Canada cyangwa bwa Australia cyangwa se ubwo mu bihugu by'Uburayi bikamugira mu diaspora cyangwa se yabatuye mu kindi gihugu runaka kitari u Rwanda ibyo bikamugira mu diaspora nibwira yuko ibyo atari byo kuko umugore si ubu diaspora umugore n'ubu muntu n'uko ari igitsina gore nyine hanyuma ikindi akaba afite indangagaciro gye ubwanjye nifuza cyangwa nifuzaga kuzabona ufite izo ndangagaciro nibwira rero kuwoni we umugore ntabwo umugore ari umudiaspora umugore ni umugore n'umugabo ni umugabo ahubwo shaka gusanga iyo shaka umudiaspora nari kuba niteje n'ibibazo bitandukanye icya mbere no nari gukora ubukwe n'umudiaspora agahita yisubirirayo akagenda agategereza imyaka ibiri itatu ategereje ngaransa biri byangombwa bimwe bitanaboneka ku gihe urumva cyagihe rero wirarana karori ka mama ugasanga ari babariye marigarita ugasanga yifite ibibazo urabyumva neza bivuze iki rero ibyo rero ubona ashatse arampagije kandi aranyuze meze neza ndanezerewe uyu ari bitoto do meze neza arongeye imakire I love you so much my baby oh mana hallelujah rimo shataka pastor reka dukomeze hari ibintu byinshi byagiye bikomeza kuvugwa nyuma y'urupfu rwa nyakwigendera Togene reka tuvuge ngo Imana ikomeze muhiru huko ridashira aho ari ariko nyuma yaho amagambo yakomeje kuba menshi ariko hari ikintu nibajije ejo bundi hari inkuru nigeze kubona ku kinyamakuru kimwe havugwa ngo mbere y'uko apfa yarari muri Illuminati ni kuri Kiranuka TV kwa Ezekiel nanye numva ariho nabibonye avuga yuko bivugwa ko ngo yaba yaragiye muri Illuminati ariko kandi nanjye ikiganiro nagikoze ndavuga ngo mbese Pastor Théogène yaba yarishwe na Illuminati koko ibyo ni ibintu twese twibaza nkuko twabyumvaga abantu babivuga ariko birashoboka ntabwo ari byo ntabwo ari byo iyo umuntu avuye mu isi abantu bavuga ibyo iyo umuntu yapfuye bamwe baravuga bati bamuroze abandi bati umuvumo abandi bati ni impanuka abandi bati ni ibiki rero yerekana nabwire n'abantu gembwe n'umuryango wa Théogène nibaje babona ibiganiro n'amafoto ye bamuvuzeho ntibazababare kuko Imana yamuvuzeho ibintu bikomeye yamubwiye ko izabwamamaza mu isi yose imubwira ko izamugira neza rero buse mbwira inkuru irenza mbwira umuntu uvuga ibyumweru bibiri bitatu muri YouTube ukwezi kugashira kandi atakiriho kandi atakiriho mumbwire na n'uyu munsi inkuru ze ziracyagabura na n'uyu munsi inkuru ze zirazamura views urabyumva inkuru zirazamura views ibyo byose rero abantu baravuga bakavuga muwaze kuvuga aheze mu ntaryo rukwava ajya yemera ko runyaruka yego uriya mugabo Imana yari yaramuhamagaye none se urumva abahamagawe ni benshi ariko abatoranyijwe ni bake yego aha ntago wabimenya uko byasa kose batangiye bavuga ngo atanzwemo ibitambo nyuma barongera ngo nere iminate yego ntekereza ko ari kwa kugenda abantu bashakisha ko abantu urumva abantu bafite ibyabo babivugira mu buryo bumwe cyangwa se ubundi urumva noneho rero ugasanga mu byo bavuga ibyo byose bavuga bimwe bishobora kugira ukuri ibindi ntibigira ukuri yego yego reka dukomeze mperuka wowe n'uwitwa Pastor Mutesi nshuti yawe mushiki wanjye hariya niba ni muri mushiki bashiki wanjye ni babiri Bishop Brigitte na Pastor Mutesi Aimé Pridassien wemewe muri bo nowe wemewe muri bo nowe wemewe muri bo oya bose baremewe bose si bashiki wanjye se bose baremewe ariko ni kenshi njya mpubona muri diweri we na Pastor Mutesi muba muri muri diweri muhonda ariko umubyeyi abyara abana benshi akagira uwo yitaho cyane kuruta abandi wabyumvise abyumva hanyuma n'abana bagira hagira abo umwana wita ku bana wita ku babyeyi kuruta abagenzi be rero hari n'abana bakundana
mu buryo umwe cyangwa se ubundi cyane ubu rero urumva Bishop Brigitte yantahiye ubukwe yarantwerereye na Mutesi yarantwerereye ariko kandi Mutesi yarari muri business kubose ubukwe bwanjye Mutesi yigire muri yagiye muri business yarantwerereye yajya muri business kuko yarafite ubundi bukwe yatekeye buriya nugira ubukwe za nugira ibiro ruzatumire Mutesi Mutesi ni umutetsi mwiza cyane azi guteka ubusura abona Rusagara ari gupfa gufa gushaka umugore uraho gutyo gusa atazi gukaranga isosi hari inkuru yabyutse icishikana nanone Mutesi yongeye kugaruka kumanuro Mutesi kumanuro juste na passe yagarutse Mutesi yagarutse ngo yateye umutoma w'ikinyejana bya danje ati Rusagara papa mwiza uri umupapa ukwiriye abana uri umugabo ukwiriye umugore mwiza nkanje urabyumva neza mu yandi magambo umva Pastor Mutesi afite umutoma wa danje ejo ari yabipostinze ariko nkubwo buriye haba habaye iki kugira ngo umuntu ahita postinga nk'ikintu nk'icyo urumva n'umunezero mbega umunezero ayi umunezero ubwo Rusagara wakoze he buriya hari ijambo ryiza aba yamubwiye ya jambo ryiza wambwiraga ryabaye inkingi ku mutima hari ijambo ryiza Rusagara yabwiye Mutesi rikaba inkingi ku mutima wa Mutesi ubwo ni wa dirimiti cyane Western byose kimwe muri byo kukaye umagambo ubundi ibyo biza mbere y'ijambo kugira ngo warudu limiti cyangwa western cyangwa ariya cyangwa manigram kimwe muri byo kugira ngo kirize haranze ijambo buri ibintu byose byabayeho kubwa ijambo gowe ntije we ntije yewe numbisha bisona ubanza ari wadirimi sha rero zirari imana kubeshye ni message zize dore ngibi biri maritse kubera ko harimo sonorisation niyo mpamvu message zisonye yego byanze bikunze hari ijambo yabwiwe oya niko bimeze buriya rero kambabwire ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana umugore akeneye ijambo ryiza fiance bakeneye ijambo ryiza umugabo akeneye ijambo ryiza hari ikiganiro cy'abadivantiste bajye bavuga ngo duhumurizanye kuri radio y'abadivantiste ijwi ry'ibyiringiro hari ikiganiro kibaho cyitwa ngo duhumurizanye umugabo akeneye guhumuriza umugore n'umugore agomba guhumuriza umugabo Mutesi aba yahumurije umugabo guhumurize bebe my wife my sweet ariko se ubundi nyirizina nyirizina ubukwe bwabo bwarabaye cyane bura ibyo bukwe rero ntabwo twabimenya ariko kandi twumva ko ngo bafite ubukwe na mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko jyewe ntabwo mbizi neza kuko nemera mbonye nka Thomas nibyo numva shobora kubyumva ariko noneho icyo bita umunyarwanda yaravuze ngo nta foto nta cyabaye ubwo mu yandi magambo Rusagara si umugabo we ni fiance we nyine urumva iyo hatara ariko amakuru nifite ngo murenge bavuyeyo murenge bavuyeyo ubwo Mutesi ashobora kuba ari gushaka ibyangombwa birashoboka birashoboka juste namubonye yateye yavuze yakoze yakoze kwibaba arandika yakoze kwibaba arandika juste pasteur kibazo rero nabona telefone ndiba telefone ya juste yarabaye iki ntabwo mbizi ntabwo mbizi kuko rwose yakoze muri wino arandika juste yakoze muri wino arandika na Pasi w'Impanuro TV nibo bakoze ubu nagira ngo mpamagara umwe muri bo nibo bafite ubwino maze ntariko se ko mwakoze muri wino mukandika ibintu bimeze bite ubundi cyangwa uhamagare mushiki wawe mushiki wanjye mushiki wanjye ahamagara mushiki wawe mushiki wanjye imihamagaro oya ndashe wahamagara mushiki wawe koko niba kwemera shaka no kukubwira ati nari nezerewe nari nishimye kamubaza kugeza kuri gusa Mutesi iyo urebye ibihanyuzemo ibihaciyemo iyo witegereje uyu munsi abantu bakabasha kumuvuga amagambo angana kuriya ariko uyu munsi akaba agihagaze akaba kibasha no kuvuga Imana kanasenga yaremewe aremewe ubona uri yaremewe hari abagore bapfa kubishobora oya ntabo Mutesi niwe wenyine gusa yateye imitoma
aremewe aremewe imihamagaro mushiki wanje kutitaba kari ukwitaba se mushiki wanje ranyita mushiki wanje Yesu ashimwe amen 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 umeze neza icyubahiro ni cy'Imana rero mushiki wanjye ndi mu kiganiro dushima umutoma mwiza mu gitondo impandu yakoze ikiganiro cyiza gishimishije kikuvuga neza dada yangu oya kiravuga kiti Pastor Mutesi ya postinze Rusagara yamuhaye umutoma mwiza ati habaye amatora muri iki gihugu y'abantu bazi gutanga umutoma mwiza ariko ku muntu umwe rukumbi kuko Pastor Mutesi yawuhaye Rusagara Mutesi yaza ku mwanya wa mbere mu gutanga umutoma mwiza wo kubaka ingo kwa hiyo ni umunezero gusa tugushimire kubwo umutoma mwiza nka mushiki wanjye kandi ntegereje ako nkumbuye umunyige nzaza nzaza nagira ngo tugushimire abantu bose bamenye ko umbaje biga umutoma ukwiye gukora ikiganiro cy'imitoma cyiza kuko niwe muntu wa mbere twemeye ndabivuze nokuri kw'Imana hari ndi bivuga ngo ibyo irwanda rwubatse naho abisenya ndeba nange ntawa kuvuga nabi ndeba abashima ndabashima abagaya ibidahari nabagaya asante sana dada yangu barikiwe sana mucana mwema amina amina usalimie wa nyumbani watoto watoto walienda shuleni sawa ubarikiwe sana mushiki wanjye wamwumvise ari ahantu ariko makuru mfite nuko bakwimye amakuru oya kandi atwitabye aratwitabye ariko rero umuntu hari igihe umuntu yitaba bikarangira nta kintu avuze oya urumva umutoma nyine nawe arabyumvise ko umutoma ari umutoma gahunda umutoma imvura rero imvura irabiza ndabona imvura iguye none ku buryo ducumbikiye aha dushaka ahantu hatari imvura turagarutse rero imvura yari yadutesheje ariko turagarutse ariko twagiye umaje guhamagara mushiki wawe Mutesi yego akwima amakuru ntabwo yayanyimye rero kubera ko twavuze kubijyanye na gahunda y'umutoma mu rushako tuvuga ko umugabo agomba guha umutoma umugore n'umugore agaha umutoma umugabo uvuga iki ku bantu bavuga ko Pastor Mutesi ari umupagani nibo bapagani gute se kuba ari umupagani ubupagani bupimishwa iki se kuba agiye gushaka umugabo ngo niba ari uwa kangahe niyo yaba uwa cumi ubu ugiye kuvuga ngo nibareke Pastor Mutesi arongorwe niba muri karongorwe none se barara baseguye abagabo wakarara yipfumba se adafite uwa pfumba se kubera iki batifuza amahirwe ku buzima bwe nisarongorwe kangahe kangahe mese umuntu yandikiye kurongorwa kangahe ubundi kurongora ni iki no kuvuga ngo hari ukurongora nge ndi kuvuga kubaka urugo kubaka urugo barwubaka kangahe ubundi barwubaka kangahe Ema none urangije kuba ku rugo urumva bibiri avuga ngo icyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabara n'uwo akabara n'umugore wa karama ubwo ni n'umugabo nawe ni karama ariko kandi hari ibintu byinshi tubona byagiye bihindagurika ku buryo Yesu ubu ngubu agarutse yavuga ati vuba vuba mbahaye manda y'imyaka itanu muri muzajya mumara imyaka itanu cyangwa icumi mukabona bitagenda muzajya muhita mugira mutya ubwo uravuze ngo abantu ngo bazane manda ibintu bya manda urabona nk'iburayi iburayi ngo bagira icyo bita contract kontara amasezerano yo kubana abo ni abazungu ariko kandi ntabwo twavuga ngo abanyarwanda cyangwa abanyafurika bo babikore gutyo ariko
aho kugira ngo abantu bicane ibyiza batandukana azi undi baricana bapfiki nubwa mbere mu ruhango ejo undi umugabo yisha umugore subwa mbere kandi twumva ngo umugabo yisha abagabo bisha abagore abagore bisha abagabo bose bagenda babigenza gutyo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi bivuze iki rero bivuze ngo ntabwo bikwiriye ko abantu bagomba kugera aho bicana kugera ku rwego rwo kwicana kwica ariko zikuvutsa umuntu ubuzima ni ikintu gikomeye reba nka kazungu buri kazungu zi buri ugira ngo kazungu ni umuntu yapfuye ahagaze nuko agikanura amaso agenda asekera abantu gusa yaje wabonye ukuntu aza ku rukiko aza yisetsa ngo yimwenyuza yimwegeza ubusa urabyumva kubera iki yabuze uko abigenza buri yararebye abona isinzi y'abantu kazungu aravuga ati aba bantu nuko burya bimeze nakinaga n'ibintu bidakinika mu buryo bw'umwe cyangwa se ubundi ariko kandi niyo mpamvu rero mvuga ngo aho kugira ngo umuntu avutse mugenzi we ubuzima ibyiza batandukana ubwo uramubwiye ngo na hariya nibyanga azongera gerageza pasaye ma ibyo ntabyo mvuze niho byivugiye ariko kandi ariko uvuze kuvuze ngo agomba hamagara Yesu zarebe hamagara Yesu zarebe Yesu naza kureba rero araza kumirwa ntabwo azumirwa kuko abantu bashatse kabiri cyangwa gatatu ahubwo azumizwa nuko abantu bica abandi babavutse ubuzima uwashatse rimwe yishe umuntu icyo ni cyaha kiruta gushaka kabiri uwashatse rimwe yagambaniye mugenzi we mu kazi icyo ni cyaha kiruta gushaka kabiri uwashatse rimwe yabaye umuhemu yabaye umujura mu buryo bwe cyangwa ubundi icyo ni cyaha kiruta gushaka kabiri rero ntabwo gushaka rimwe cyangwa kabiri gatatu aricyo cyaha kihari abantu basigiriza bagwe ngo uriya muntu ni umupagani oya ariko se kuki insengera ari nyinshi n'amadini akaba ari menshi kuba insengera ari nyinshi ntabwo bivuze ko nshaka kuvuga yego ko ibyo bintu ari byinshi ariko ibyaha bikaba bikomeje kugwira mu gihugu n'ukubera iki Yesu yagiye mu ijuru yavuye mu isi yari mu isi ibyaha byari bihari yazamutse ibyaha bihari azarinda agaruka ibyaha bigihari ko Pawulo we yarivuye ngo mbese dukore ibyaha kugira ngo ubuntu busage aravuga ngo ntibikabeho ni iki cyadutandukanye n'urukundo rwa Kristo ni ukurara ni ukwambara ubusa no gutotezwa ni ibiki urabyumva neza rero Yesu azarinda agaruka ibyaha bikiri mu isi abakira ibyashuwe byo biravuga ngo uwanduye yagumye yere uwanduye yagumye yandure uwera agumye yere uwanduye yagumye yandure ngo dore ndi arufa na omega ndaza vuba ngo hahirwa abamesera ibishura byabo wabyumvise neza ngo hahirwa abamesera ibishura byabo ariko subu abamesera ibishura byabo kugira ngo umwana w'umuntu nagaruka azasanga abo bantu bafite umutima uboneye Asa bra pastor yego ubu hari abantu bagisenga baharanira kujya mu ijuru barahari rwose barahari hari abasenga basaba amafaranga hari abasenga basaba gukira sida hari abasenga bakira gukira kanseri diabeti hari abasenga ngo babone abagore hari abasenga babone abagabo hari abasenga babone akazi hari abasenga bavuga ngo mana mbere y'ibindi byose uzampa ubugingo buhoraho abo barahari ako se ubundi hari umuntu usenga ngo abone umugore eh cyane ramubuze se ugira ngo buriya wowe ntiwamusengeye usibye gutabwira abantu ko wasengeye umugore waramusengeye uriya mugore wawe ni gahunda aremewe ariko reka tuvuge iki kintu pastor wajyaga umubwira ngo pastor ngo ubureho ngo ngiye kuri kaminuza y'u Rwanda ibutarengeye ibutare kureba umugore kureba fiance ndabyibuka yema warahinze kandi wasaruye neza none reka twibaze ngewe ikintu kirimo gitera ubwoba ibyo byose biraba satani niwe ubiba iyo mbuto akayibiba mu bantu ejo abantu bagatandukana ejo abantu bagasenya ejo ukabona abantu baricana none ukabona umuntu nka kazungu udafite umutima umucira urubanza yego ariko se mu gihe gisa n'iki ngiki kandi wareba ukabona abantu barushaho kuba abapagani koko abantu baracyasenga ya mana ya kera cyangwa imana nayo yabaye insitari ntabwo imana yabaye sitare imana ni imana irihagije ubwayo imana y'isi n'ijuru turayivuga mu Rwanda bakayivuga i Burundi barayivuga Kongo barayivuga Tanzania niyo bavuga isi yose abanyaburayi Canada Amerika Australia isi yose muri rusange bavuga imana ariko kandi imana tuvuga ubundi imana ku isi imana ni nyinshi Tanzania
nigeze kujya kubwiriza abantu bita mwanza barambwira ngo sasa Rwanda munapenda kusema Mungu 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 ngo mu Rwanda mukunda kuvuga ngo Imana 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 ngo afazari kusema Yesu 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 ngo kwa sababu wa Mungu ni wengi ngo lakini Yesu ni mmoja ngo Imana ni nyinshi ngo ariko Yesu numwe bivuze iki rero Imana ni nyinshi ariko Yesu numwe ariko icyo tuvuga cyo ni kimwe ntabwo abantu bakwiriye kwicana mu rushako kubera ko batinya kuzongera umwe atinya kuzongera gushaka ahubwo aho kugira ngo abantu bicane genda bakosa kugira ngo rwose umwanya urukunda nyurukwe cyane ko nditegeko nshinga rya Repubulika riranabivu ase no ntokorode ibintu zanye pasteur rwose ibintu zanye rwose ubwubwiye abantu nyarwanda bose ngo batandukane oya ntabwo navuse ngo batandukane rese cyose sinubatse ntago mubyumvishije mwabantu mwe se sinubatse ko burure ya presse se presse Ono ya presse abantu ukanguriye abantu bose navuze ngo subirimo aho kugira ngo umugabo n'umugore bicane bagire ku rwego rwo kwicana ibyiza bagira gutya baseparating ntago bakwihangana kwihangana se nyine kwihangana yo kubuze ubu ntago bakuzanira ituruka basengera gusenga turasenga turasenga ariko kandi tugatanga n'ubujyanama ntago wumvishije wawe ndabuze ngo niba hari umugabo ushaka kuguta zani turo mutegeka garuka niyongwe ariko kandi simpamya yuko ariko bigenda niyongwe yongwe yarabivuze urumva yaravuze ngo mutegeka garuka aha gutegeka ibyo biratandukanye no gutegeka no kugaruka buri ikimana ijambo ravuga ngo ikimana yafatanyije n'akagira ugitandukanye mu mirambagirize y'umusore n'umukobwa cyangwa y'umugabo n'umugore buri ya hari iby'Imana barafatanyije kera kera this yongwe nta kivuga araho aravuga ari kuri cano yiwe gutyo bino nk'ibyo araho Chega mbona mukunda kumurwanya mwaramucecekesheje. Ndaye ntabwo twamucecekesheje. Yongwa amucecekesha. Reka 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 reka. Ntabwo yongwa amucecekesha ngo bishoboke. Akanwa kiwe se ninde aha ha. Ntabwo amucecekesha yombe mu bikunda. Ariko rero za ntambara zanyu na yongwe. Zajyaga zituma sho iryoha mwarabiretse. Ziriya rero hari ibintu yamvuzeho negereje kubanza kumva ikiganiro neza fresh hanyuma undi nkahita ngaruka mu kibuga nkabisobanura neza hari ibintu yakuvuzeho nuko ngo dutegereze ubwino dutegereze ubwino hari episode yawe na yongwe igiye gusohoka irahari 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 reka dutegereze yego ariko icyaba cyiza nuko mwagomya mukibera abavandimwe oya nundi nta turabavandimwe ariko nimubwira ntabyumve nzamushengeza ariko se umuntu yongwe ubundi ni iki kuri wowe ni umuvandimwe ni inshuti ni umuturanye cyane umunyarwanda mugenzi yongwe ni umunyarwanda mugenzi wanjye kubera yuko ariko haraho turaziranye dushobora kuba twarigeze gusangira icyayi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi urumva rero si umunyarwanda gusa mugenzi si umunyarwanda mugenzi wanjye gusa ahubwo harimo inshuti muragenda ntigusiga murasanya ntigucura uyibitsa ibanga ntirimena ubuse ndamwita iki ndamuzi ni umunyarwanda mugenzi wanjye kandi noneho ndanamuzi nyamara hari abantu bakunda kuvuga ngo umugirira ishyari kuko yakurenze yandengesheje iki se ko afite televiziyo ikaze TV Rwanda sege si televiziyo ikikorera online iyo irakaze rero kuruta yongwe TV akagira ne de fibo kare burankubwira buri yaramutse ntumwe kujya kubwiriza namubwira ngo ndabwiriza kuri de fibo kuruta uko nabwiriza kuri yongwe TV hayi hare wabyumvise aho ni ugupfobya amavuta ya CEO uzi ikinyamakuru kiba cyanitwe nka yongwe ibyo ngibyo umuntu wese afite ibyo ashima n'ibyo anenga cyangwa witwaje ko atajya ahemba abakozi oya ibyo kudahemba abakozi sinakoze simbizi nta n'umwana wanjye wakoze nta murumuna wanjye wakoze kwa yongwe ngo mbimenye yaba ahemba yaba adahemba ariko kandi ambwiye ati ndashaka kuza kubwiriza nabwiriza kuri the vibe kuruta uko nabwiriza kuri yongwe ariko se ubundi ni iki cyakorwa ubona ari iki cyakorwa kugira ngo gushondana kwawe hagati na yongwe kurangire no gusenga nk'ubu duteguje show igiye kuba ndayibateguje ndayibateguje yo ngiyo duteguje ngo hagiye agakino kagiye kuzazana kwambiye ni iki cyakorwa se ngo wena yongwe mugire
nuko wagenda ukamubwira ati rero Pastor Claude musaba imbabazi kubera yuko hari show igiye kuza kuri wowe nawe se ninde mu pastor ukaze turi kubwira akabasengera ko ntambabazi ntambabazi kumbona mushaka kwa mufite karande kandi ntambabazi afite ngo cano yitwa ngo amavuta akandagira amateka amavuta akandagira amateka kandi mwe mushaka kwa mufite karande y'umujinya iyo rero ahitaba ari karande y'umujinya Pastor Eba byose kumana birashoboka kumana birashoboka bidashokira abantu kumana byose ariko twakwifuza ko mwebwe na yongwe mwiyunga turabavandimwe turi shuti turabanyarwanda turabavandimwe nta kibazo na kimwe ubu mugiye kongera mu buza amahoro libo oya oya nta mpamvu nta mpamvu yo kubuza amahoro libo kuko mu kazi kenshi libo yongwe urabuza amahoro libo yongwe abujije amahoro libo ubu wowe na yongwe mwongiye musubiye libo oya ntabwo turi busubiyeyo kandi umva mugiye kongera kuhatwika ntabwo turi busubireyo ngomba kubanza kumva ikiganiro nkagikurikirana neza fresh hanyuma noneho nzagaruka nkubwira icyavuye n'ize waretse kuza kuvuga ukajya kumureka oya ntabwo namureka ariko nzongera kurega yongo ako se ubundi mureke mureka nk'abantu babagabo nk'abantu babagabo muzasaba uruhushya leta tubashakira ikibuga kera abasore n'ubundi bajyaga mu kibuga mujye mu kibuga babaheri bagakiraniramo bagakiniramo hanyuma uwigaranze uyundi akaba ari uyobora umwe uwo hasa kubaha umukuru undi mukeneye kuzajya mu kibuga mukarwana uwemeje undi ubwo akaba ari uyobora ntabwo twarwanira yongwe mutandika ngo Claude na yongwe barwaniye mu kibuga ibyatsi birahacika bo reka tugana ku musozo w'iki kiganiro twatangiye tuvuga ku mitoma Pastor Mutesi yateye umugabo we kandi wambwiye ko batari abana ya makuru mfite ngo mu murenge gahunda kwisha mambo ako burasi wowe uzabasezeranye jewe ni Pastor Dedona nturanye nabo Pastor inde Dedona nturanye nabo nturanye nabo sonatibe ampaye hare umwe wahoze uvuga ejo umwe wavuze ejo namuvuze hariya oya ntabwo namuvuze ari ibintu wavuze ngo byo mu gikari iyo biba byo mu gikari haba ibintu by'i mu gikari n'ahantu henshi hagira ibintu byo mu gikari ni henshi icyo kiganiro nacyo bagende bagikurikire ku ikaze TV ku ikaze TV Rwanda kinariho rwose ubu ngubu barakibona aho se buri wari ukomeje barasanga kiriho Apotre Mignone Apotre Gitwaza Prophète Nyirinde Kuriniste Bishop Rugagi oya Pastor dusubiremo wari ukomeje uwitwa ngo ni uwiyita ngo ni Prophète Kimu ibintu nk'ibyo wari ukomeje n'undi witwa ngo ni Ndahimana Claude wari ukomeje wari ukomeje biriya bintu wavuze nari nkomeje wabisubiramo nabisubiramo ubu bose kwa shaka bikubaza wabisubiramo by'ibikiza aho abajya kukireba bareba ko badasanga waravuze ko bose ko ari igisambo oya navuze abapastori b'ibisambo bibisha bibiri ntabwo navuze bose ko sawa imana ikurinde kandi ikindi ikindi ibyo si igitangaza uzanamo ngo ko azana ngo abantu ngo mu cyaro ngo babayede twa tugare mubona kuri TV One no kuri BTN twa tugare tugaragara kuri TV One na BTN buri ugeze mu nsengero babafashe kamera bakatuparikamo abantu nk'abo ngabo bamwe na bamwe bamwe na bamwe ariko ntabwo arabo navuze niba hari abo niba hari ababazi bazabishakire ntabwo ngiye mfasha libo gukora akazi urakoze cyane Pastor Imana iguhe umugisha ndabasaba munyarukire ku ikaze TV Rwanda mukore yo subscribe munyarukire kuri Humuka TV ukore yo subscribe abantu barahumye nazamuka abantu barahumye humuka no kugira ngo abantu nibahumuka abantu ni impumyi kuri kw'Imana Humuka TV bibiri ravuga ngo abantu bafite amaso iryo zina si ryiza ariko ntibabona abantu ngo humuka humuka zina shaka kuzafunga imiyoboro y'ibintu byinshi abantu bagahumuka abantu ntibahumuka hari ibintu bishobora kuzifungira mu miyoboro ugasanga ibibazo birakaze abantu bahumutse bahumutse kuko mu guhuma kw'abantu niho abandi bungukira reka tubitege amaso turebe ntawamenya hari ntawamenya koraho subscribe rata hanyuma nagerageje ku murongo wa telefone nagerageje guhamagara Pastor Juste ngo tumubaze ukuntu yakojeje ikaramu muri wino arandika
hanyuma kuko kuri flash niho menyereye abasore nkaba bavuga ngo yakoreje mu ikaramu kwino ngo yakoreje ikaramu muri wino barandika agaseke kamakuru reka tugahere muri Kongo agaseke kamakuru reka tugahere kwa Pastor Mutesi ngaho Pastor Mutesi yakoreje ikaramu muri wino arandika kwasoje cyoro cyahamagara Justine Justine nimo ndamushaka Justine nimo ndamushaka bitewe n'impamvu imwe cyangwa ebyiri ubwo umugaruye mu mateko Justine ubundi se nta yabamo yavuyemo se yabagamo atagira kamera none asiga afite kamera ngo nimwe asubwara kwita waramuriye kamera ahubwo na yarayibonye shasha kandi koko ngo yomutwaye matiko ya Justine yeah, yeah. Pastor Corode baramuborotse Oya, să vă cuboroca. Muborotse. Da, voi vă cuboroca. Riste ya borotse korod. Oya. Nu covirani. Ani numero umvi, numero ntayiriho. Numero ntayiriho. Umugore sari kukubwira. Ahubwo turebe neza niba bataratashye ni mugoroba moto bakayimwiba telefone nta bamenye. Geste. Katurebe kuko geste. Ruye runda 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 runda. Ha uriho. Bora yuko. Reka duhamagare Paswa Impanuro TV agaseke kamakuru kenshi niho ndakabonye bakoreje ikaramu muri wino barandika ejo Impanuro TV aremewe kanda akunyeri kyohereza ingana ukazera musongo ukazera musongo ramupapa Impanuro Yes, yes. Turagusuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ikaze TV Rwanda, Humuka TV na Zamuka TV. Humuka. Humuka abantu barakwiye ngo bahumuke. Cyangwa Rwanda no kuri kera. Humuka ni ya Pastor Emma urabuzi wa Kimironko kibaga bagaho mu bakire. Oya hari hari izina yari ifite. Harya yitwa gutwa gutya byari rirere. Umugambi w'Imana ntuzayoba. Umugambi w'Imana TV niyo narinze ubu rero ari umugambi w'Imana hari ari na Humuka TV na Zamuka TV Zamuka sayo iturutse Zamuka TV ntuyivuge nabi kuko wasanga wikoze mu nda oya nago nayivuge nabi Zamuka urumva ni ndumva ari cyashye oya Brigitte Official aha niyo Zamuka TV Aha. Noneho wamayime otonice ari umwana ndi kugenda gushira babanze bamwakire. Ko ari umunota umwe byibuza ndagusaba gaseki bamba. Kase nubiri kwi. Umunota ni ukuvuga ngo. Ntureza dore nagira ngo banyakire. Nagize gutya nsanga wowe na Pastor Justine mwakoreje ikaramu muri bino murandika. Oya ndo twakoze umuntu kuri mikoro turavuga. Iba ni rya Pastor Mutesi. Iba Pastor Mutesi. Aravuga atumubwira ko Impanuro TV yamuvuze neza. Ati bavuze ngo ikintu bavuze yuko ahaye umutoma nyakubahwa Rusagara. Aravuga ati Imana ibahe umugisha. None rero wowe niki wabwira abakurikira Ikaze TV Rwanda na Humuka TV na Zamuka TV bakundana nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira abantu bagutegerezeho iki muri uyu mwaka kuko pasi abantu bagiye bati pasi turamurambiwe mu busore bwiwe bategereze muri uyu mwaka cyangwa dutegereze umwaka utaha komeza bihanganya kubera ko nanye se ndamenye munsi n'igihe usandikuba n'ibizatinda umugambi w'Imana nawe watinda ariko ntuhera ariko uzasohora kuko sinkiga seminari sinkira mu basateridoti yego ariko ura urashyira abatwitire y'umusizi abantu titire rero biragoye kuyimenya kuko havuzwe byinshi muri iki kiganiro bitandukanye bitari kuri wowe ubwo birasaba ngo tuze kureba intro ikivuga uburyo uzarwana na Yongo ugambi Imana TV Zamuka TV kuko Yongo yavuzeho ibintu bikaze Yongo yavuzeho ibintu bikaze nimo ndategura niba turi butegure teri tuzahuriramo nawe ntabwo ndabimenya
Mangi nukure mu bintu bika ku modoka. Kuko ribuyo ntituzasubirayo. Ribuyo ntazasubira iyo muri ribuyo byarangije. Ntabwo tuzasubirayo ahubwo tuzadukoresha. Ribuyo ihagira ibibazo byo kwikorera ibibazo bya kazungu, ikora n'ibibazo by'abapasteri bari gukubitana hasi. Ntabwo byavamo. Reka tworohereze riba akazi. Aho gakira karenye twaje tukarengurira. Amakuru ufite ushobora kuba wajyanye umwana ku ishuri pasi waba warabyaye umwana watumye ujya waba ugeze kujya secondaire ko tuzi ko nta nivamo twigeze twumva wateye yego mfite n'abana biga kaminuza ihuye mafite abana babiri bigashya yego no mu Rwanda uyu mwana abaye wakangahera wa mwana witwa Regis wihuye nawe yaba ari muri abo ngabo Regis nawe yarakoze ikizamini yaratsinze ubu yageze ku ishuri kera amina mu bana bawe bandi hari umwana wawe witwa Minyoni Rwagihuta ufite utwana baririmbana twiza tubazi ku Mpanuro TV ejo yagize gutya asohoka mu nzu nyuma umuriro uhita ufata inzu inzira gurumana waba umuteganyiriza iki yavuri babajengeze aho n'ikisigaye no kujya kumutabariza yego numva rero muri raza gukurikiraho niba muri ibi ngibi murakoze cyane reka tugushimire pasi ari cyumubaza mama Bishop Manuel ngo ntacya kubaza Manuel so gutabifite kibazo mpa bazindwa mwa urumva azanyiriye ni gwa kaiza era musongoye amakuru hari ngo nuko keza ngo aho warutegerereje PS kibazo nako gitenge no kuri kimana na buri cyumuko oya amakuru hari keza nuko ari umupagani urumva umva intumwa eh umugisha w'Imana bari nawe nawe kandi nimuhorane muri ibyo biganiro byo kandi uwo mwana umubwire ngo umuhanuzi w'isi yose amusabye umugisha ubwenge ubumenyi atera imbere aziga atera imbere azagere kure azakora ibikomeye n'umutsinzi ntazatsindwa mu izina rya Yesu reka muvugane na pastor abanza mutengere abanza muvugane na pastor akutengere kubwira abanza mwibwira amazina ubwire n'ibice byose Alo? Umwana? Karan. Uraho neza? Ngaho neza. Wakwita nde? Pacifique. Kwizera? Yego. None se ubyarwa na Kwizera Pacifique n'ubundi? Oya. Nigo. Obwana taze content umwana pasi Kwize Karanse mwana witwa Kwizera Pacifique Ayo maze Imana iguhe gutsinda kandi uzagire ubwenge Imana izagukomeze uzazana amanota meza Nuko nibyo tukwifurije Imana igendane nawe Imana ibane nawe muri icyo kigo uri umutsinzi n'uro gutsindwa Sawa sawa. Musubiza pasi. Pasi. Ngara. Pasi. Yes yes. Ima content irabonetse rero. Titre nayibonye. Umwana pasi yabyaye kera kiri muri kaminuza yamujyanye ku ishuri muri secondaire. No, kanze ko bigeze. Kandi uze kumbwira ngo urumva parapara. Ndabanda bafite urebe n'ikiganiro nagishizeho. Reka reka. Uyu wamubyaye ukiri muri kaminuza Butare. Oya ntabwo namubyaye niga muri kaminuza Butare ahubwo namubyaye kera mbere yuko nanjye mvuka kuko Imana yari yabiteguye ko nzamubyara. Oya mbere yuko uvuka ntabwo wari kubyara. Pasi reka tugushimire inshuti yacu. Sawa hawe umugisha. Titre yabonetse. Basaye bahari bintu baza oya ntabyo murakoze dushimira abantu bose bakore subscribe ku Ikaze TV Rwanda no kuri Humuka TV na Zamuka TV tubashimire nakagaruka kandi nukuri ntabwo turi abana b'ingayi turashima iyo mukoze subscribe kandi mugakora like subscribe ni ugukanda aho humukara munsi y'ikiganiro ugikanda ku kiganiro urabona munsi mukaba iburyo bwawe ukandeho hahinduke akazogera hanyuma usubire ibumoso ukore like hanyuma ukore share aho hagati ni ugusharingira inshuti n'abavandimwe ku magurupu atandukanye Imana ibahe umugisha tubabwire ngo ciao ciao nakagaruka